Byazamutse. Ibyo byibagirwa nyine, nicyo cyangenzaga. Ni iki cyakugenza? Kugira ngo usezere nyine. Ndagira ngo Ibyo ngibyo tube twicaye mu cyumba, tube twicaye mu cyumba ku buriri, tube tuganira. Kuki? Mu cyumba ku buriri. Barakubeshye, ntabwo ari uko nitwa. Ubwo iki? Ntabwo ari uko nitwa, barakubeshye. None se undi wajyagahe? Umva, barakubeshye. Ariko si ubwo? Umuntu aba azi ko aje ku bayobozi, ngirari si biki, ndanakwiye. Ariko tumuka uva aha ngaha. Ndatumuka. Tumuka, tumuka, genda, nta soni. Wumva ubugambo bwose mo kuragura iwanjye, tukajya, ntabwo ari serivisi waje kunyaka, nta soni. Umva, humura, ndagiye disi. Umva n'ikibazo, ambara inkweto mbona uvuye hano. Umva, byihuse ibyo mbwiriza. Soni. Numva ngo ntabwo ari uko witwa. Ubu se ujya ngo niwe wanyuze ku kaserivisi aha ngaha uzi abantu babirirwa Ahubwo nturebe umwami. Birirwa bahamagara kariya kajya gahe? Ibintu nanjye ndimo ntabwo ari byo, ibintu ugomba kubihagarika. Mu bigaragara abaturage batangiye kunca amazi, ejo bundi bazankubita n'amacupa nyinshi, aho bankubita n'imbabura. Oya, ibintu ugomba kubihagarika. Ariko se nabihagarika gute? Umuntu ari umuyobozi abahura n'abantu benshi. Ahubwo reka nze mpamagare cya kidamu kirimo kimbwira ko gishaka kubaka kiriya cyo, wenda kiraza kimfate neza. Barumani, uzana utundi hano. Barumani ko yarangaye? Ubundi umukobwa wese ntukumva wumvise wowe wa gikobwa cya cyamenetse umutwe, cyamenetse. Wowe ko wabitse umutwe w'amaguru, uruwahe? Eh? Uruwahe? Umva, mwa bakobwa mwe, aho ubundi mufite ba nyogosenge? Aya gusenga turabafite. Tata, ndabira kiri ku micyo umutwe. Ubundi wowe uruwahe wa gikobwa? Ubundi iyo udafite nyogosenge aha data, ntabwo ubona umugabo, ndakurahiye. Iki? Uri guhanura muri si ibintu bike barimo aravuga. Ibiki mvuga? Yatangiye guswinga. Ah, reka mbabwire. Zirya zari ziryoshye. Watangiye guswingara hakiri kare, reka bakureke. Gusa nibana n'ubumuga, ariko ntabwo nabura kunywa njye. Ubwo rero urashaka kandi usomye se, urashaka kandi? Aya njyewe navaze avanze, nubwo navanze njyewe. Urumva, navanze, uretse ko iyo yananiye nayiteretse hasi. Iyo yananiye rwose, imitsingi itsindagira urukundo. Itsindagira urukundo, wabyumvise? Reka shyira aho ngaho, n'ubundi warangiye. Undi simbizi rwose. Inzoga iraryoshye. Iraryoshye. Iraryoshye, ariko ndabura umukobwa mwiza hano iruhande rwanjye ngo ayinoze. Washaka ikimashini, icyuma nako. Ndashaka umukobwa mwiza uruhande rwanjye, uryoshye inzoga. Ntabwo bimaze kubageramo. Ariko ufite uburenganzira bwo guhitamo. Njye nawe turi ibirebane, ntacyo Yaguhombye. Twavugana iki wowe? Ndeki. Twasangira icupa, ariko hari aho ugomba guhunga. Ndeki ntazi. Hasi ibyo ni ibiki mutangiye kandi? Turi ibirebane. Ngo murashaka abakobwa iruhande rwanyu, ngo murashaka aho mutera inda namwe. Aya ntabwo dutera imbere. Ndashaka abanoza urukundo. Abanoza urukundo Njye n'abaryoshye. ndumva ko amaze no kungeramo, wakwitahira. Niweho mwiza ukenewe ahubwo ko kakugezemo. Niwe mwiza. Ni wowe mwiza, ni wowe Emo. ukenewe. Kadisi we. Nimuge se njye. Jiko iki cyaje hano. Ariko se chérie, aho urabona hari abakobwa beza wabatenda bose bose, urumva bose. Buriya bwo ni uburyo bw'iburundo. Ubuki uzi ukubona umugabo wenda. Iki uri mbese uri utari indaya? Mbese ni abakobwa. Uri iki? Yewe. Urafata. Ni umuntu w'umugabo, njyewe ntabwo ngende ndetse. Turakomera, turaho, turakomera. Amakuru yanyu? Ndeba umeze nk'utarwambaye. Nanjye niriye ku kagari hariya hepfo, nayo ifite utubazo twinshi ndimo gukemura tw'abaturage. Ariko ubu ngubu Muyobozi. Imana iranizamukira. Rero ndakubonye. Mva hano haruguru. Niba ari mu kabari, niba ari muri bare. Mu kabari se hari utubari twemewe muri ibihe bya COVID? Uzi ko leta yacu yabisabye? Ndahageze, abantu basinze. Basinze. Barimo baranywa, baregeranye, nta gapfukamunwa, nta biki. Harya ngo muri kurwanya korona? Ibyo bintu byabereye hehe? Umva gereza. Ubu nzamutse ntangana basangayo? Ahangaha. Barimo baranywa inzoga. Ngenda biboneye. Harimo abantu barushya leta kabisa. Nagaho umva. Abantu batuma rwose leta idatera imbere, nabyo aba nabo barimo. Uri umuyobozi, nkaho ugenda wihera ijisho nawe ureba, njyewe ndumva. Oya, ndahita mbafunga, ngiye guhita mbandikira bose, ndabafunga. Nikomereye. Asa abantu barimo baranywa inzoga muri ibi. Chérie, ndumva afite ubwuzu, ndumva afite ubwuzu, ndumva nkeneye no kuruhuka. Ariko reka nkubwire, ibintu byo kuntenda ubyirinde, ubyirinde. Uteye ubwuzu rwose, ufite ubwuzu, ntago ndi bugutere inda, ndakuzuza ubwuzu. Ibyo kuntenda Akira. ubyirinde. Akira. Nkera ni nkere. Nywere rwose, ntago ndi bugutere inda, ndagutera urukundo, ni ukuri kw'Imana. Haguruka nkujyane kuruhuka, chérie. Ubundi nahoze mbivuga, nahoze mbivuga. Aze uzi ko wazanye uruhara kubera kubona umutwe hasi, umusatsi washize. Hasi reka maze nambara ibintu tugende. Ibi byose ni ukugenda. Asore, mwebwe murajya he? Ninde washinze akabari ahangaha? Oya. Musubire kwicara hariya, musubire kwicara hariya. Mugaruke mwicare, mugaruke mwicare. Uriya mukobwa w'ibinete agira ngo ni igihore kigiye gutara. Ndavuze ngo ujya kwicara hariya. Ko ndeba mwese mutangiye ndavuze musubire hariya, musubire cyangwa mpamagare polisi. Musubire hariya mwese, mwicare aho mwamwicaye buri wese, yicara aho mwari. Mugaruke ariko, nta Musubire hariya. kibazo. Mwicare hariya mwari mwicaye. Ubundi uratugarura icyo. Ariko uzi uwo ndiwe hano? Nabibabwiye wewe. Mwicare hariya. Umuyobozi ariko yishe amategeko. Nta soni. Bambaye agapfukamunwa. Muricara mwese mukamera nk'inzuki ziri mu muzinga. Ese yavuga. Muzi ikibazo dufite cyo kuri icyorezo cya corona virus? Mwe muranywa inzoga, akabari ntikemewe, mwe murasangira inzoga, murasabana, murakoranaho. Bariya bo nsanze barimo no gusomana. Uriya mukobwa buri nete urasomana n'uriya mugabo we, nta soni? Akira tuguhe. Nk'uko Nawe unywere. Akira. Zagunywa. Rwose ni Uzavuge ko njye mfite inyota. Ja? Nta soni. Ubundi si inzoga. Niko nta soni. Ariko inzoga iranaryoha. Inzoga se? Niko wenda iyi ngiyi cyo kwa. Nawe ni mubi. Niko iyi nzoga ariko se ubundi kamaze mbabaza. Ubundi ndemu. Inzoga ubundi urayizi? Niko. Habaye umuseriveri. Niko. Wakoze mu kabari se? Niko. Ariko se kamaze mbabaza. Umuyobozi ntebe yicaye. Mwajya mugerageza Umuyobozi kuko intebe yicaye. nimba mugera kumwe n'akantu. Hano rwose. Meza cyane. Icara dusagambe byose ni Nimba mugera kumwe n'akantu. Reka n'indege Mugerageze gusa zirasa. nkaho mureka gusa ko byumvishe ndi hanze. Mugabanye. Twakire. Ni meza. Umenye ko hanze uzabizwa turi kumwe ngaha. Baravuga ati genda ujyana ibintu byacitse. Mwa Barimo baranywa inzoga. Dusagambere batamwe. Cheers hano nanjye. Bijyana. Abantu bose ko ndabasinze. Ase mwazitangiye ryari? Sheri utagwa di. Se n'umugore wawe? Ndaje nkujyana aho uruhukira utagwa. Humura. Uyu we yasamye. Wazanye n'umugabo. Dore uyu nguyu. Uyu ugaza avuga ngo tumushyire mu cyiciro. Ndebera n'ukuri kw'Imana. Ubu uzi kuri ikimuga, wanze ukajya no kunywa inzoga zikurusha. Arega nubwo ari ikimuga ntabwo yamugaye mu nda. Urumva yamugaye inyuma. Ariko igifu ni kizima. Umunwa se ntago unywa ntago uri None no gutukana si ikimuga bana n'ubumuga. Bana n'ubumuga. Bana n'ubumuga. Rwaguca icupa wawe buri Uyobozi nabyo. Ceceke gera gitifu. Uyu yari ibyo arimo kuvuga arabyumva. Uyu arabizi ko ndi umuyobozi. Gitifu. Nta soni. Niko mubare mubwire. Ni gute koko mwicara ahantu nk'ahangaha mukegerana gutya mwarangiza mukanasakuza urupangu ntimunarukinge. Uzi ko ninjiye nkakinga nkahita ninjira mu nzu. Ubu se koko nk'umuyobozi w'umurenge Nuko tuba twumva ko dufite umutekano. Aha ngaha ni mu rugo. Aha ni Aha ni mu rugo ni turi famille. kwishimisha. Muyobo nta kibazo gihari. Umuntu wo hanze utujemo ni wowe. Ahubwo nkwa bagushyiramo n'izindi. Nanywa barakongera. Sanaso. Mwa barakongera. Mwa barakongera. Indege zirashya. Sanaso. Bakongera indi rwose. Wanashaka dutereke imbere. Naritereke no mu maguru Hari ye. ikintu kimwe nshaka kubabwira. Reka mbe mufashije Ariko se wasinze n'umuyobozi. ntabwo ukuntu usinda njyewe. Uyu mugabo njyewe nkurikije ukuntu iyo utasinze niyo wasinze wese bamugana. Gerageza ugaragaze ubumuga bw'inyuma Uyu ariko mugabo ubundi mu mutwe we habamo umva. Bababujije bagakuyumva. Uyu mugabo mu mutwe habamo amazi. Gitifu witukana muyobo wivugana twese turi abantu. Nangize ngo urambuze. Nawe wamubona agenda mu nzira avuga ati Ubuyobozi twe tw'ubuyobozi. mbonye umukobwa. Ikibebi cyanjye se ndakunda. Amakuru yanyuze. Turashima Imana. Kararyoshye cyo kora da. Akagacuma Nari ngo tuye urusengero. Aka ni akandi ni ak'umukorosa. Ako ni aka gitifu. Aka ngaka ni akacu. Ako na gitifu yafashe. Umva. Eh. Babwire. Ikintu kimwe. Giti utangiye kugira ibitotsi. Yewe nanga ubugamo. Ubwo urimo uvuga ni ubuki? Ni ububwisha. Ndahamagara daso. Uyu muhungu umeze nk'urusi. Munyabwoya rufite urusatsi ruve mu siniga. Hanyuma ndashimira. Arangira arasubira arakureka. Mureke bashime. Mureke gitifu ashimire. Oya, oya bose bo bari bajyana we baramusiga wese. Ikibazo cyawe. Ikibazo cyawe. Wewe ikibazo ni agapfukamunwa. Reka umuyobozi n'umugore umuyobozi njyewe rata ndagushyigikiye. Oya, baguhe icupa. Icupa bampe icupa cyangwa bampe ikirimo. Umugambo ufite Bampe ikintu kirimo. Awe. Wowe nukore kuri umuyobozi. Reka mbabwire. Njyewe naje nje kubahana. Icupa rya. Bambwiye ko murimo kwica amategeko. Iryo ryawe. Ndangije. Njye ntabwo nanywa nzobye we. Njye ntabwo nanywa nzobye. Mwampaye inzoga nanyweye nasinze. Yiyambariye kuri umuyobozi. Ingofero n'indo yiwe. Byose ni ibyawe. Nzamutora. Yewe nasinze. Uzamutora. Ntabwo ndi kwibuka. Ba gitifu se ubundi murabaza. Ni nawe muyobozi dusangira. Gazano. Ariko nzamwirukana mu dudu. Umuyobozi ni uwegera abaturage be bagasangira. Sanaso, sanaso. Baguha icupa. Mbariza. Njye ndakubwiye ngo ntabwo nzagutora. Uzajye gutora nyoko. Muyabo uri no gufakinga ndakurahiye. Mutangiye gusinda. Njyewe ntabwo nzanyobora, njyewe ntabwo njyewe uzanyobora, njyewe muyo, njyewe ntabwo uzanyobora. Ariko muransuzugura ko nasangiye namwe. Wahamagaye daso? Reka mbabaze. Bahamagaye Mwe da. muretse. Si njyewe uzikuriye se? Muzi indirimbo turirimba tugiye guhazwa? Ni Yezu. Nyagasani umwe, Gaturika imwe, kwemera kumwe, batisimu imwe, Imana imwe, n'umubyeyi Yesu waje uratwigarurire tujye mu bumwe. Nyagasani uyu nguyu wazaba wahimba. Divayi iraryoshye. Babwire iki? Shyiraho, shyiraho. Babwire iki? Gitifu, gitifu. Uretse. Babwire njyewe bahamagara Gitifu. Daso. Mumushakire imbago. Wowe amacupa yose urayatwara. Ndahamagara daso baze babajyane, mwe munywe inzoga Atangiye gushima umutwe. Mutemewe mubatware mwe babatware. Wese ntabwo Wowe mu bagabo. Dore nyine w'ijoro. Bahamagare Polisi, polisi, polisi se ziraza ryari? Telefone yanjye. Akira. Telefone nahamagara, hamagara se. Irihe telefone yawe? Mwebwe mbabwire. Inka. Ashyira ngutizi. Hamagara polisi. Bashobora guhamagara abayobozi baze badutware. Kugira ngo tumwereke ko tumwe. Uri gitifu. Ahubwo reka duhamagare. Ko ntari kureba neza muri Ni wowe telefone? wakabaye uri intangarugero ubuyobora. Hamagara Reka daso azatwara iyi. Reka tuguhamagarire, wowe wakabaye intangarugero. Ibi bintu muri Ugomba gutuza. Barahamagara se. Hamagara daso zize zinyura. Urimo urabibwira neza. Abakobwa beza bari hano bose babaye ibirara, birirwa bagura inzoga. Ese we wese wanyweye iki? Wowe phone. Baburetse kugwa. Phone yanjye iri. Baburetse kugwa. Wowe ifite? Ntayikwatse. Imana mvugane. Akira telefone yawe. Mvugane. Umva mbabwire rero, mwicare tugane. Baburetse. Jewe sindi umuyobozi. Uri umuyobozi utuyoboye ntabwo. Ubugambo bugabanye nywere. Utugambo. Allo, allo. Yego. Uko mureke. Mushishe kagiye kuzana komande iremereye. Ajya kuturira. Komande iremereye. Iyo yahamagaje ntiyayikwatse. Muri wa mudugudu. Abaturage bishe amategeko, banywa inzoga basinze, ntabwo bambaye agapfukamunwa. Dutahe, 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 dutahe. Mugume hano. Muze mubafate. Udasiranye n'abayobozi ba Basinze. None ko mugiye bari baje kubafata, mugume hano bazabahe ifuti babacyure buri wese ku murenge nakwiwabo. Mubanguke, bageze ku irembo na daso. Umva, mureke kugenda, babahe ifuti. Yangegera ziraza kuntanga, bajya hamagara gitifu w'umurenge aza njyana nanjye, wakwigendera yaza kumfata njye. Zirangegera ziragiye ziransize, amacupa ziyateye. Baza kuvuga iki? Aza kuvuga ko nazinyweye, avuga ko ari njye wazinyweye. Zangegera zinsindishije, ndi umuyobozi. Ngumye ahantu ndi igicucu nanjye, ariko buriya ko bamfata bakapfa abandi bose bigendeshe.